ushobora kwibaza se kino cyapa gisobanura ikikunda kibonye ku muhanda ahantu nk'umuntu wakinyoreje yacyimbaje arambwira ngo se kino cyapa kivuke icyo kibonye ariko kino cyapa kiroroshye cyane icya mbere ni ukubanza kumenya foromili z'ibyapa byo ku muhanda urugero nka kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku muhanda bibuza purebisheni lodi sayensi urabona ko isho ni uruziga cyangwa se risiki izengurutswe n'umutuku ifite ubuso bwera ikirango cy'umukara ni uvangwa ngo wivu buraka hanyuma iki cyapa isobanuye ngo ikintu kirimo nticyuri buvuge wongeye ijambo ngo no cyangwa se wongere ijambo ngo nti ntibuvuga ngo kino cyapa cyasobanura ngo birabujijwe kunyara hano cyangwa se birabujijwe kwihagarika hano ushobora kwibaza se wagikoresha ahaganae iki cyapa gikoreshwa kenshi nk'igihe uturanye n'akabari cyangwa se ufite nk'igisambu nk'ahantu ugasanga abana kenshi bakunda kwifashisha bajya kwihagarika cyangwa se kuhanyara cyane nk'abantu bakora umugabo usinze n'ibindi so iki cyapa niho ushobora kugishyira cyangwa se wagishinga ikindi abantu bakunda kwibaza se ibyapa bishyirwaho nandi ku muhanda ni ukuvuga ngo ibyapa bishyirwaho n'ubutetsi bushinzwe inzira nyabagendwa cyangwa se bushinzwe imihanda abo twakwita ngo ni minisita hafi nk'itansiporo cyangwa se minisita ushinzwe gutwara abantu ibintu tuzi ko tweyo mu rwanda ubu ngubu ntawe dufite dufite minefura ariko nyine bashinzwe gushyira ibyapa byo ku muhanda cyangwa se gushyira ibyapa ku muhanda bisobanuri ngo kino cyapa nawe wakishyiraho bitewe n'uko ushaka guhakanira umuntu ikintu cyangwa se bitewe n'uburyo ushaka kubwira umuntu kino kintu ko utakifuza ni nk'uko wafata kino cyapa iyi sinya y'umuntu irimo ukayivanamo ugashyira mu indi icyo gihe uzatuvuga ngo ntiyanyurwa cyangwa se birabwirwa gukora kino kintu ibyapa biba byoroshye icya ni foromere menya kandi usobanukirwe amategeko y'umuhanda